kamubwira ungiriye neza wagenda ntaragukubita ako se mugabo mwiza ikibazo ngiye ubu ngubu usigaye ubona kuko ndi ikibazo mugabo mwiza none se azindutse azana mu gitondo nibwo akiza rwose mubajije ahita afata mu munigwa araniga sinzongere kumva n'umunsi n'umwe wajya guhahirura mukungu ariko ubundi wazivuje ko ari umupfumu nzuvura umupfumu yewe mwiriwe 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 neza hano se niho mu rugo nabayobozaga hari umusaza w'umuvuzi bita bwira ntabwo mwandangira iwe ngaho tunyuka mubwire ibibazo byawe ufite ikibazo rwose cyo kutabyara maranye n'umugabo wanjye imyaka 15 nabyara narinje rwose kugira ngo mundebere rwose ikintu cyatuma ntabyara ubu ni sawumva gutanyuka kuzabona urubyaro gute ninjiye hano rero naricaye ndatekereza ndavuga ntariko ikamenya ubuzima bwanyu ngirewe na nk'icyo nabafasha hano ubwo kuhageze ndavuze ngo mubwira se ndamushaka indiye nyine ushaka ngo mwaragiye muragenda ahantu hose muragenda mumva ko mukiri kuri bose ni kuwumva ko uzacika wese ndakuzi iki utankoraho utankoraho bwire utankoraho ibintu dukora ntibyemewe baramutse badufashe muhite